Ikindi cya kabiri, uko imibu iduhira ntabwo kose itera malariya. Ubu Gasogi nibwo yaza. Ubu bagiye kuyibona. Andi makipe, ubu butumwa amakipe asigaye. Ikipe nshaka guha ubutumwa ni Musanze. Ku wa kabiri mu gikombe cy'Amahoro nkasezera Musanze, nkatamura na APR, nkihorera igikombe cy'umwaka ushize cy'Amahoro. Umusifuzi ari hano ku ruhande, njye niwe muntu ntegereje, nkabanza nkayereka uko yanyibye ujya musifuzi. Nicyo kintu ntegereje, nta yindi kipe ngiye nategereza. Simvuga byinshi, ubushobozi bwacu dufite ntabwo tuzi gutegura match ebyiri, dutegura match imwe. Iyi ngiyi irarangiye, iyi match irarangiye. Ubu tugiye gutegura Musanze ku wa kabiri. Musanze tweseza, tugakurikizaho Rutsiro. Musanze no muzajya guhura nawe yahuye na Rayon Sport, mushobora gusanga Musanze bayikomerekeje. Al Merreikh yose ntabwo ari ikipe ikomeye. Murakoze cyane, reka twakire Umurenge. Sawa. Umurenge, bimeze bite? Ndashima Uwiteka. Uzakina ejo wakabaye wicaye Musanze. None yambaye. Ubu ngubu mba naje kwijandika mu bintu byanjye, bro, mba naje kwijandika muri bya bintu byanjye nk'ibisanzwe. Mwaje gushungira. Umwe rukumbi, ntabwo dushungera, tuba twaje mu bintu byacu nk'ibisanzwe. Ariko ngo Gorilla ngo na Rayon ngo ni umwana wanyu, numvise bari. Ariko ibyo bintu, Gorilla, bundi Gorilla ni umwana wa Rayon Sport, ariko nyine nuko byaje guhindurirwa izina, ariko twaje kwijandika mu bintu byacu tu. Ubu naje nitwaje n'agapurime ahangaha uri kubireba, reba hano, naje nitwaje na ka prime ko gutanga mu kanya. Nazanye prime mo ahangaha, ubu naje nitwaje prime, mu kanya ndibuze gutanga prime. Abakunzi ba APR baravuga ngo urubanza rwananiye, urubanza rwakunaniye ruraba rwuzuye. Erega hoya, erega umva nkubwire, ntabwo byigeze bitunanira. Ubu se ko amakipe yahuriye mu matsinda mu minsi ishize, ko ariyo yahuye mu cyumweru gishize, byabaye ntiwabibonye? Ubu rero twaje kwijandika mu bintu bya ibyo bya APR, bimwe byo muri ya myaka yashize, bajyaga bishyura ku mpande, bakishyura ku mpande, ugasanga banyuze mu bakinnyi, banyuze mu bafana, ahantu hose, impande zose. Ntabwo bizongera kubaho. Ubu twagarutse mu bintu byacu, ubu ngubu ntabwo bizongera. Ubu twiteguye gutwara igikombe. Bimwe byabereye hakurya hariya kuri ya tariki ntabwo bizongera kubaho, ngira ngo. Oya, Mukura ni ikipe y'Inyanza, Mukipe ni ikipe yo mu majyepfo, Mukura ni ikipe yo mu majyepfo. None se abavuga ko bayibye, Mukura yigeze irega? Iki gikombe umwe. Ntabwo yareze, ibihano byakabaye byarasohotse. Ubu ngubu tuvugana rero, umva nkubwire, ngira ngo wa mugabo wahekaga iyi kipe tudashatse kuvuga aho ari ni Mageragere. Ubu ngubu ibintu byagiye mu buryo bwabyo, ubu twiteguye guterura igikombe. Kumwe umuntu yitegura gufata igikombe ukakiburira mu ntoki, ugafata irindazi ugasigarana amavuta, ntabwo bizongera. Ubu rero impamvu ushaka kukubwira gutya, ntabwo manuka mu gitondo, ugiye kumanuka mu kanya. Ubu hari imodoka indindiriye hanze aha ngaha, ndi bugende nawe mu gitondo. Mu kanya ndaba ngiye i Musanze, ndi burareyo. Ubu naje kwijandika mu bintu byanjye kugira ngo ndebe abana banjye ibintu bagiye gukora, barumuna bacu, kugira ngo ubibona ko bambaye wa mwenda w'ubururu n'umweru, kwa kundi ibintu biba bimeze neza. Naje gufata imyuka, irenzeho ndi buyifatire Musanze. Ejo i Musanze uramutse uhakomerekeye? Nta gukomereka musaza, nta gukomereka. Arabyemerewe kuko nta mwana yazanye iwabo. Twakomeretse mbere. Ubu ngubu rero inkovu, ahari igisebe habaye inkovu, inkovu irimo iragenda isebangana. Ubu ngubu ni ugutsinda, nta gukomereka bizongera kuba. Ubu ngubu turengere turendere. Ubu abare ya ndirimbo tujya turirimba ujya uyumva, ubu abareyo nibwo twaza. Yose yakinnye. Yose ibi ni ibiki? Rayon Sport yakinnye. Umwana utazi koga, Murera we, we Murera, ngo uruzi ruramujyanye, Murera we. Uyo mujyana. Umva nkubwire rero, ngo umwana utazi koga, Murera we, ngo wagikona we, waba usize uruke musozi, aho ntiwabugiye wari ruvumwa, ngo amakipe waribye, abasifuzi uragura, ngo urashaka amadolari. None dore urayabuze, ugenda amahoro. Yakinnye, ntabwo yakinnye. Uyu uriya nta mwanzi yahita EPR, EPR ikipe y'amahoro. Uriya reka nkubwize ukuri, uriya ntago ari ese Rayon Sport yakinnye umusira, uriya yakinnye ra, uriya yakinnye. Urakinye. Yakinnye wese. Yakinye. EPR. Musanze. Ariko uriya mugabo wamujyana kwa sobukwe. Ibaze kujyana umugabo nk'uriya kwa sobukwe. EPR. Uko angana nabanza oya. Ikipe yacu igira discipline, banza gushima. APR FC ikipe. Idusatira ikadusanga nayo ejo ikaba yabasha gutsinda ikipe ya Musanze, byaba biturangira. Nawe uremeranya n'abantu? Mbere ya byose nakumvise icyo ushaka kuvuga. Abo uri kuvuga ngo turi, ngo bari mu bitugu byacu, ntibibaho, bazahora inyuma yacu. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, ibyo uvuga ngo dutakaje hano, icyo ni icyifuzo cy'uwabikubwiye, nge ntaramenya. Icyo twuje gushaka ni amanota 3 kandi turayacyura. Ikindi kiyongereyeho, haciyemo imikino 6 Gorilla itaratsinda APR FC. Ikindi kiyongereyeho, impamvu ya mbere igomba gutuma ducyura amanota 3 hano, APR FC imaniza imikino 4 itaratsinda. Uyu wa gatanu nicyo nagira ngo mvuge. Uyu wa gatanu ni amanota 3 atuzanye, tumanuka Igisenyi gukina na Marine tumeze neza. Sinzi nimba wenda hari ikindi wambaza, ariko iyo kipe wari uvuze irimo turusha 3 irabizi ko iri inyuma yacu, irabizi cyane kuko imikino turayinganya. Batubabarire rero, bajye bumva urwego rwabo rutandukanye n'ibyacu. APR FC ifite ikinyuranyo cy'ibitego 3 hano, ikinyuranyo cy'ibitego 3 hano. Gorilla ni ikipe ivutse ejo, Gorilla ni ikipe iri kurwana n'amakipe amanuka, kuko iyo urebye amakipe 5 ya mbere ntabwo izamo. Ariko APR FC ni ikipe mu Rwanda iri ku rutonde rwa mbere by'agateganyo, nta kipe irayicaho hano mu Rwanda. Ikindi nakwibutsa n'abakunzi ba APR FC, Gorilla, APR FC ni champion, imyaka 6 irashize ntayirayikura kuri champion. Bajye bayubaha kandi banayikunde, bayikunde. Ibyo kunenga babinenge n'ibyo kubaha babyubahe. Mwumvise, APR FC ni champion, imyaka 6 irashize. Nta kibazo, na match nirangira n'igice cya mbere ndahari, ariko ndabibutsa neza ko turacyari hano, turi intare, turi intare, tuje gushaka amanota 3 kandi turacyari champion. Iyi match turayitsinda ikinyuranyo cy'ibitego 3. Murakoze, murakoze. Reka twakire n'undi mushyushyarugamba ikipe ya APR. Witwa? Yewe, banyita Mugisha Joseph ke. Inde? Mugisha Joseph, agakona gato. Nishimye, uragira ngo nishime uragira ngo nishime mbikugaragarize, ndagutereta se? Reka reka. Imvura yaguye none se buriya abantu mutize murarushya. Imvura yaguye hakonje, none iyo imvura iguye ikirere kiba kimeze gute? Kiba kijimye cyangwa kiba kiriho ubushyuhe? Harakonje nyine. Abantu mutize murarushya. Bashakaga bigende bite? Ugiye gukina n'ikipe ya Gorilla. Oya, uvuze nabi, ngiye gukina n'ikipe itazwi. Gorilla ariko irazwi. Ngiye gukina n'ikipe itazwi iraharanira kugira iki hahandi. Iramenyekana n'itsinda ya APR. Biramenyeka ubwo se ntibazi urabaza shenga arasiramuye. Urabaza shenga arasiramuye aka kanya. Gorilla ubu yatinyuka? Yesu we! Gorilla iramutse igutsinze byagenda bite? Iramutse igize iki, yaba ari inkunguzi, yaba ari inkunguzi, niko yaba ari inkunguzi. Yaba ari inkunguzi, sibyo? Wowe ubundi ubushize narabikubwiye ariko muzira kutumva. Ikipe iri mu Rwanda nagakwiye kuba mpangana nayo ni iyihe? Ariko ku Mahoro twari kumwe hanze mubwira ati nyamara iyi Kiyovu ndi kubona igiye kubanyura. Nyuma ya Kiyovu, oya, nyuma ya Kiyovu urwo yahuye narwo wararubonye. Mwaravuze ngo ikomerekeje intare hano, muyikubita 2. Ubundi sibyo? Okay. Turongera duhura kuri Polisi. Buriya rero sibyo. None se Kiyovu ko byarangiye ntubyibuka? Ntago wari uhari, wari wagiye. Ibitego bingahe? Nabamenyereje nabi, nicyo kibi. Nabamenyereje ibitego bingana na metero, ibintu by'ama interinete sibyo. Mbaza ngo interinete tugiye gukoresha niyo umuvuduko wuwe? Urabizi, urabizi.